Aya sashimwe bene data turasuje aho muri hose ku isi tuzi ko mukurikirana kwizera Yesu TV muri benshi kandi ku migabane yose y'isi ubwo nuvuga Afurika, Australia, Iburayi, Aziya, Canada, hano muri Amerika, ahantu hose tubona mudukurikira muri benshi turabashimira kandi Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amina. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza cyane. Tugiye kumva ijambo ry'Imana kandi rigufitiye umugambi mwiza kandi ufitemo inyungu. Nanjye mfitemo inyungu. Ariko reka mbansabe umukozi w'Imana kugira ngo tuyobore mu isengesho kugira ngo tuyoborwe n'Imana kandi umugambi w'Imana ugerweho haba kuri twebwe hano namwe abatwumva mu izina rya Yesu. Amina. Reka dusenge. Mwami Imana turagushimye. Turagushimye kuko igihe cyose ubereye amashimwe. Uri Imana yo gushimwa kuko uri Imana ikomeye. Uri Imana ishobora byose. Uri Imana ibera hose icyarimwe. Uri Imana yumva. Uri Imana ikora. Uri urukundo. Uri Imana itwitaho. Uri Imana iturinda. Mana turagushimye. Turagushimye tubikuye ku mutima kuko wabaye mu ruhande rwacu waraturinze warakoze kugeza magingo ya mwami wagiye wigaragaza mu buryo butandukanye mana icyubahiro ni cyawe turagushima rero kuko umwanya mwiza udushikijemo umwanya wo gusangira na bene data ijambo ryawe uyu ni umwanya ukomeye mwami turakwinginze ngo uzubane natwe uzubane natwe abayo uvuga bari ubwira ubwoko bwawe twebwe tukubera ibikoresho ndetse ubanze utwezi dutunganye utore gukiranirwa kwacu amakosa yacu yose akurwa n'amaraso yawe Yesu kugira ngo twerezwe uyu murimo tuvuge tuvugishijwe nawe mana ntihagire icyo tugabanya ntihagire icyo twongera ahubwo hakorwa ubushake bwawe ngwino rero muri iki cyicaro tuguhaye umwanya wa mbere mwami Yesu Kristo twebwe ducishwe bugufi wowe ushyirwe hejuru icyubahiro cyawe aricyo kigaragara kandi ijambo ryawe ritsinda imitima ya benshi ni ukuri ijambo ryawe rituyobore ijambo ryawe ritubere ibyo kurya ijambo ryawe turikunde kandi ribe muri twebwe rigwiriye reka rero rigeraho ridukura naho ridushyitsa mana ijambo ryawe ritwungure ritwungure ubundi bwenge mana ijambo ryawe turarikeneye mu gihe nk'iki mu gihe gisa gutya ijambo ryawe rirakenewe kugira ngo abantu bayoborwe naryo abantu bakore mwami ibyo ushaka kugira ngo abantu bagire amahoro abantu bagire imigisha mana nuko baba mu ijambo ryawe urakoze rero ngaho ngwino hagati muri twuvuge uganze kandi utegeke icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisajye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Iri jambo ndisoma mu kanya nasanze kuba mu mana cyangwa gukizwa cyangwa se kuba umwe mu bantu babaho mu kwizera Imana bidusaba kuba abantu bahora bategereje ubushake bw'Imana nubwo bwanyura ahantu mu by'ukuri utakekaga kandi iyi ni experience cyangwa se ni umukoro wa buri wese ukijijwe ugomba kuba uri flexible ugomba kuba uri umuntu uhora witeguye ko Imana yakora ikintu gishyashya mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe no gutasobanukirwa ushobora kuba uyu munsi ushobora kuba tuvugana n'umuntu udafite igisubizo ku cyifuzo cye ushobora kuba tuvugana n'umuntu udafite icyerekezo utabona icyerekezo cyaho ibintu bigana ku buzima bwe ushobora kuba tuvugana n'umuntu wibaza uko bigiye kugenda iri jambo ry'uyu munsi ni ijambo ritwereka yuko byose bishoboka kandi byose bishobokera uwizeye byose bishobokera umuntu wizeye mbere yuko unasoma ndagira ngo ntari amatsiko yenda ugiye kumva ijambo ry'Imana ijambo naryise ngo umutwe w'ijambo naryise ngo umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi
ndibira ko yenda bamwe nta cyerekana ko rubigira ko bashobora kuba tazi kibindi cyari cyo bamwe ariko byo byose umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi birasobanura umugabo nyine wikoreye ikintu kiri mu amazi reka ngusabe usome aho ngaho twateguye imana twiretse noneho twumve ubushake bw'imana kuri iri jambo yego ijambo ry'iyo munsi turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ni cya 22 reka duhere ku murongo wa 7 tugeze ku murongo wa 14 reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu n'abigishwa basangira ibya Pasika. Nuko umunsi w'imitsima idasembuwe urasohora ariwo ukwiriye kubagirwamo umwana w'intama wa Pasika. Atuma Petero na Yohana ati nimugende mudutunganirize ibya Pasika kugira ngo turye. Baramubaza bati urashaka ko tubitunganiriza hehe? Arabasubiza ati dore nimumara kugera mu murwa muraza guhura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi mumukurikire mu nzu ari bwinjiremo. Nuko mubwire nyirinzu muti umwigisha arakubaza ngo icumbi riri hehe aho ari busangirire ibya Pasika n'abigishwa be? Nawe ari bubereke icyumba kinini cyo hejuru giteguye aba ariho mubitunganiriza. Baragenda babisanga uko yabibabwiye batunganya ibya Pasika. Igihe gisohoye aricara ngo afungure kandi intumwa nazo zicarana nawe. Amen. Muri iyi minsi kandi kuko twitegura Pasika turi mu minsi yegereje Pasika ariko tugiye kuvuga kuri uyu munsi Yesu n'abigishwa bagombaga nyine gusangira ibya Pasika. Turabonamo gahunda y'icyo gihe ngo hari hafi yuko umunsi w'imitsima idasembuwe usohora. Uwo munsi ni umunsi babagaga umwana w'intama wa Pasika. Umwana w'intama wa Pasika washushanyaga nyine ko ari Yesu agomba kuzapfa. Ubundi niyo mpamvu nyine Yohana yavuze ngo nguyu umwana w'intama w'Imana. Yego. Habagaho umwana w'intama wa Pasika ariko ibyo bitambo bimeze gutyo byashushanyaga igitambo cy'umwana w'intama w'Imana ariwe Yesu agomba kuzicwa cyangwa se agatambwa cyangwa se mbese akaba igitambo ku bantu bose. Hano harimo amazina abiri harimo Petero na Yohana niwe Yesu yatumye ariko mukiri kuri uwo mwana w'intama wagombaga kubagwa hari ikintu nawe twakwibukiranyaho kuko ni Yesu nyine hangaha yari kumwe n'abigishwa be. Yesu nyine yari ataratambwa niwe byashushanyaga ariko nanone uyu mwana w'intama reka tuvuge kuko bawubagaga nyine buri gihe bibuka Pasika nyine bava mu Egiputa uriya mwana w'intama nyine wabazwe agasigwa ku nkomanizo z'imiryango hanyuma marayika urimbura yasanga amaraso ku nkomanizo z'imiryango agatambuka ntaharimbure ahubwo akarimbura abo mu Egiputa ariko abayisiraheli bagasigara. Nibyo rwose ubwo wagiye hirya cyane ni byiza cyane. Ni byiza ko wabibukije koko abantu ibijyanye n'uwo mwana w'intama wa Pasika. Pasika ni ukuvuga ngo mbese kunyurwaho wowe ntiwicwe hagapfa ikindi kuko hari amaraso yariya yashyizwe ku nkomanizo z'imiryango z'abisirayeli marayika murimbuzi yahagera ngo abone amaraso ntiyica ari aho ngaho noneho agatambuka. Yego. Okay, nibyo byiza cyane kubyibutsa gutyo. Yego. Hanyuma Petero na Yohana nyine nibo Yesu yatumye turi mugende mudutunganirize ibya Pasika kugira ngo turye. Yesu yashaka gusangira n'abigishwa be ibya Pasika. Wari umunsi ukomeye kuri we yari afite ubusobanuro bukomeye kuko hepfo nubwo tutabisomye byose ariko yavuze ko atazongera ku gusangira nabo cyangwa se hamwe no kuri vino kugeza
ubwami bw'Imana igihe buzahishurwa. Yego. Arumva ko ari umunsi kuri Yesu no kuri twebwe twese ariko ari umunsi ukomeye cyane. Ntabwo ko ari ifunguro rya nyuma basangiye. Urumva ni ikintu gikomeye cyane. Aha ngaha babajije Yesu bati, ubwo ni ubone Petero na Yohana, babajije Yesu bati, urashaka ko tubitunganiriza hehe? Iyi hehe ifite ubusobanuro bukomeye cyane. Kuko ni nk'aho bakavuze bati se kushaka kutwohereza ngo tugende dutunganye ibya Pasika ngo hanyuma tuze kurya ukaba utwohereje tugiye hehe? Ibyo yatangiye ababwira nti ibintu by'Imana hari igihe ubona bidasobanutse. Kubaho mu buzima bwo gukizwa ni ukubaho mu kwizera Imana. Ni ukubaho ntabwo mu by'ukuri uba ntabwo wicanga ibisubizo igihe cyose ako kanya bigenda bizi. Ni na mpamvu Yesu yavuze ngo mujye musaba ifunguro ryanyu ry'uwo munsi gusa. Ntabwo yavuze ngo mujye musenga ngo muvuge Imana duhe ibyo kurya by'uwo munsi hanyuma uduhe n'iby'ejo hanyuma usuke n'ibindi ukore depo y'ukwezi kose. Yesu yavuze ngo mujye musenga musaba ifunguro ry'uwo munsi gusa rya buri munsi, bishaka kuvuga yuko uguma no gusengera nanone n'iby'ejo, gusenga udasiba. Bivuga yuko ugomba kuba umuntu udepanda ku Mana urisaba, ugomba kuba umuntu utafite ibihagije ariko ubifite mu bundi buryo kuko ubibona bivuye buri gihe ku Mana. Yego. Noneho ugashima Imana ko ubonye iby'uwo munsi wanabisabye gukora n'abihawe, none ejo umunsi w'ejo ukongera ugasaba iby'ejo. Kuko n'ubundi ngo umunsi ngo ugira imiruho yawo cyangwa se ntabwo ugomba kuvuga ngo iby'ejo ubundi ejo sahawe ejo sahacu ejo nahimana. Ubwo nuvuga ngo saba iby'uyu munsi Imana ibiguhe rwose kuko Yesu arabyemera ko ariko bimeze, hanyuma n'ejo naho uzasabe iby'ejo. Ubwo kuba mu Mana ni ukubaho mu buzima bumeze nk'umwana mutoya. Nibyo Yesu yavuze ngo utameze nk'umwana muto ntabwo azabwinjiramo ubwo bwami na hato. Utameze nk'umwana muto ntabwo azabwinjiramo rwose, niko Yesu yavuze. Mbese tugomba kubaho nk'abana bato bategereje ku babyeyi ikintu icyo ari cyo cyose. Nibo bazakwambika, nibo bazaguha ibyo kurya, nibo bazariha minerivari yo ku ishuri, nibo uzabona uryamye mu nzu bakodesheje cyangwa bubatse. Mbese uzabona amakayi bayaguze bayakuguriye, baguhe abajya muri segonderi muri hayi sikuru ujyana agakapu bakuguriye n'udukayi baguze. Mbese Imana ishaka ko tubaho mu buzima bwumva ko tugizwe nayo gusa. Imana ishaka kutubona nk'abana bato bayitegerejeho ikintu icyo ari cyo cyose, noneho tukaba mu buryo bwo guca bugufi no kumva ko ntacyo twabasha kugera tudafite Imana. Kandi koko nibyo, kuko Imana yakuretse n'akantu gato kakunanira. Burya impamvu dukora ibintu bikemera bigakunda Imana iba yabyemeye, kuko n'akantu gato rwose ntabwo wakageraho Imana itabishatse. Noneho baramubaza bati, urashaka ko tubitunganiriza hehe? Noneho bakavuze bati, mu by'ukuri utwohereje hehe? Ntituzi aho tugiye, ntabwo tuzi, ntabwo tubona icyerekezo kiri kutubwira, dufashe tumenye. Turashaka kugenda koko wadutumye, kandi turashaka kukubaha koko. Ni na byiza gusangira nawe, uyu ni umunsi mukuru ukomeye. Ariko ikibazo dufite gusa, tugiye hehe? Naho kubitegurira. Ni hehe tugiye, utwohereje hehe, dufashe, tubashe kumva ibintu. Ngo arabasubiza ati, dore nimumara kugera mu murwa,
bari mu mugi. Yego. Muraza guhura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi. Aho niho nabwiye cyaje. Nibyo nabwiye cyaje dutangira ku umutwe w'amagambo uyu munsi n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi. Nta nubwo Yesu yavuze izina rye. Oya. N'umuntu wikoreye. Batari bazi nabo. Kuko baza ko bamuzi. Yego bati muze kugenda murahora na Yohana cyane muraza guhura na François iyo ndakavuga izina ry'umuntu ubwo gasanga bazi uwo muntu ntabwo iri wabwiza izina kuko ntibari bamuzi uwo muntu ni Yesu ubwo ari umuzi kuko ni Imana nyine azi byose yego nimo mara kugera mu murwa muraza guhura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi ni ryo jambo ry'uyu munsi umugabo ukoreye ikibindi cy'amazi ajate avuye he atuye he uwo muntu afite amateka yahe uwo muntu yinjiye mu buzima bw'intumwa ate uyu munsi nawe Imana ishobora kuguhuza n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi mwene data uwo mugabo ukoreye ikibindi cy'amazi wawe simuzi ufite uwawe nanjye mfite uwanjye n'undi afite uwe ariko umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi Imana ijya imuzana mu buzima bwawe Imana ijya imuzana mu buzima bwanjye kuko kugeza aho ugeze aho naho ngeze hano uyu munsi byanze bikunze hari akagenda uhura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi kuko ntabwo twavukanye ibyo dufite uyu munsi hari ibyo twagiye tubona muri ubwo buryo bw'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi uyu munsi ndifuza mwene data ngo Imana iguhe umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi muhuri uyu munsi cyangwa muzahura ejo cyangwa muzahura ejo bundi kuko uwo mugabo ni ashobora no kuba umugore cyangwa umukobwa cyangwa umusore cyangwa mbese ni uburyo wo kuvuga umuntu ugiye kwinjira mu buzima bwawe akakuganisha ku gisubizo aho agomba kujya ukabona ugeze aho ugomba kujya ukabona ubonye igisubizo wibazaga yego mu by'ukuri uriya mugabo yabaye igisubizo cyiza intumwa kuko wibazaga aho ibintu biri bukorerwe ibintu tugiye he ubungubu koko avuze ngo tujye gutegura ibya Pasika mu by'ukuri amafaranga turayafite no guhaha turabishoboye naho duhahira turahazi ariko se nitumara kubihaha turabitegurira hehe turabirira hehe ntabwo turi gutegura amaduka turi buguremo ntabwo turi gutegure mu muhanda ni umunsi mukuru mu by'ukuri turategurira hehe ariko iyi hehe koko ifite akamaro cyane ubundi tujye dusenga Imana tugasenga tunizeye ariko aha ngaha harimo urugero rwiza twanakurikiza rwo kubaza Imana kuko Imana hari ibintu mbwiye kuko ariko hari ibyo ntari kumva nsobanurira ndabikora hehe hano ni hehe ariko ni yaba gute ndabikora gute ndabikora gihe ki gute gihe ki hehe ryari se inde iki ibyo ni ibibazo umuntu ashobora kubaza Imana nta kibazo nta kibazo kirimo kubaza Imana mu gihe utasobanukiwe n'ikintu ari niyo mpamvu abahanuzi cyangwa se aberekwa nk'ibintu ku bandi cyane aho mudasobanukiwe mujye mubaza Imana utari ko ni hehe ninde nibande kuko tuvuge Imana ishobora guha ubuhanuzi bwo kubwira umuntu umwe yego waba utazi kubaza ngo usobanukirwe ukagenda ukababwira itorero ryose kandi bugenewe umuntu umwe bw'umuntu umwe cyangwa se Imana ikaguha ubuhanuzi bwa famiye imwe yego ariko butagenewe igihugu cyose waragize ukabivuga muri rusange cyangwa se Imana ikaguha ubuhanuzi bw'igihugu cyose ukagenda ukabibwira umuntu umwe mu ibanga kandi ukazingura arangije gusobanuza Imana nta cyaha kirimo kuko abangaba Petero na Yohana Yesu yari amaze kubohereza ati mugende ariko baribaza ati se tupfe kugenda kuko tutaza aho tugiye ni hehe baramubaza bati urashaka ko tubitunga neza hehe ngo arabasubiza ati dore ni mumara kugera mu murwa muraza guhura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi mumukurikire mu nzu ari bwinjiremo
urumva bagomba gukora no umugabo ukora ikibazo cy'amazi ntabwo yose yababwiye ngo bamuvugishe mugende mubona muhita mumubwira ati ni wowe yesa dutumyeho tewe wundi witwa nde hari wundi urajya hehe uve kuvoma hehe urajya hehe ibintu by'imana bifite gahunda yababwiye kumukurikira gusa yababwiye ati ni mumubona uwo muntu ukora ikibazo cy'amazi uwo mugabo ukora ikibazo cy'amazi ni mumubona ntabwo yababwiye ngo umuvuge mumukurikire mumucunge noneho mumujye inyuma kuko gukurikira umuntu aba ari imbere byanze bikunze nawe uri inyuma ntibasha no kwa uyu mugabo ukora ikibazo cy'amazi nta nubwo yamenya yenda ko inyuma hari abantu bamukurikiye ntabwo yamenya inzira yari nyabagendwa kandi bamugendaga runono niko babyita kugira ngo atanabacika kuko iyo aza kubacika kuko hari mu mujyi burya mu mujyi urangaye gatoya umuntu yagucika hashobora kuza abantu benshi hagati iyo namwe nawe ugasanga muramuzi ariko wari kureba ikibindi arangira neza yakwikora ikibindi cy'amazi nubwo aza kuba nubwo ari kuba ari mu bantu benshi ubwo ati byose murebe ikibindi murebe ikibindi nuko bamugenda inyuma baramukurikira yikoreye ikibindi cy'amazi yose yabwiye ati mumukurikire mu nzu ari bwinjiremo urumva ko agomba kugenda akinjira mu nzu bakimukurikiye noneho Yesu kandi ababwira ko nibagera mu nzu nabwo ntabwo yabwiye ngo babaze uwo muntu wikoreye ikibazo cy'amazi yarabwiye ngo ni uko mubwire nyir'inzu urumva ko Yesu yabwiye ati yarasobanuye ibintu nimumubona icyo mukora gusa ni ukumukurikira ntimumuvugishe mumukurikire hanyuma nimubona yinjiye mu nzu nabwo mwinjirane nawe mumukurikiye ntabwo ntimumuvugishe n'ubundi noneho nimugere imbere muraza kubona nyir'inzu uriho nyir'inzu niwe muza kubwira muti umwigisha arakubaza ngo icumbi riri hehe aho ari busangire bya pasika n'abigishwa be urumva nta nubwo harimo ibintu byo kunegosiya yesu ni imana yesu ni imana akurisha nyine ubumana bibaye ngombwa aravuga ati nimuza kubona uwo nyir'inzu mumubwire muti umwigisha arakubaza ngo ntabwo yavuze ngo aragusaba arakubaza ngo icumbi riri hehe aho ari busangire na ibya pasika n'abigishwa be ni hehe nyine ubwo noneho yesu akomeza ababwira ati nawe ari bubereke icyumba kinini urumva nta minsi cyane yabaye muraza kubwira uwo muntu nyir'inzu mubwire muti umwigisha ashaka kuza gusangira n'abigishwa be hano ibya pasika none dusobanure ni hehe nawe ngo ari bubereke icyumba kinini cyo hejuru giteguye aba ariho mu bitunganirize urumva ntabwo yesu yagutumye ntabwo ushyiraho umutwaro nibyo yose yavuze ngo munyikoreze imitwaro yanyu yose imitwaro yose tuva kuri ha yesu niwe uyikoreye ni ukuvuga ngo uyu nyir'inzu ntabwo bagomba kumwinginga nta nubwo yari kubabaza ngo ese kuki mumvogereye murambazaho gutegurira mu by'ukuri nimwe nubakiye rero ni ukuvuga ngo we akibitegereza imana yesu yabashyizemo ubumana mu maso yego ku buryo nyir'inzu yababonye akibwiriza yego ni nka kwa kundi agiye ku Yerusalemu ahetswe n'icyana cy'indobo yaravuga ati nimugende mukiziture mukinzanire hanyuma nyiracyo nababaza ngo kuki mukiziture mumubwire ngo ntibazabuze kugishaka urumva aha hantu ni ahantu hakomeye umuntu akwiye kumva neza ngo ni uko mubwire nyir'inzu muti umwigisha arakubaza ngo icumbi riri hehe aho ari busangirire ibya pasika n'abigishwa be ni hehe nyine nawe ari bubereke urumva yahise yihutira kujya kubereka cyane icyumba kinini cyo hejuru gitoya kinini
cyahe ejo kandi kigeze gute giteguye giteguye decoration nuko babagiye gusa bagiye kwicara n'abantu bateguye bateguye hadekoye ari yo ha ari Petro na Yohana ntago bateguye icyo cyumba oya cyari giteguye ari na Yesu aje ngire siba giteguye ahubwo basanze icyumba kinini cyo hejuru aho ngaho giteguye neza ubwo se uzu kubimeze uriya nyirinzu yari yagiteguye yari yagiteguye nuko ngo ijwi y'Imana ryari ryagusanze mbere rimwereka ko agomba kureba icyumba cyo hejuru kinini kandi akagitegura ibindi ntabyo yarazi ntabwo yarazi ibiri bube ariko ijwi rimubwira ngo tegura ahantu wagire heza yumva ijwi ry'Imana yumva ijwi ry'Imana ya ibyo uvuga nibyo uko umwuka w'Imana wakoranye n'uriya mugabo nyir'inzu ntidushobora kubimenya hano ntibabisobanuye ntabwo babisobanuye ariko kiriya cyumba yagiteguye neza cyari giteguye yego kiriya cyumba yagiteguye neza acyitondeye nawe mwumva icyumba kiri bwakire Yesu icyumba kiri bwakire Yesu ari kumwe n'abigishwa be kandi bataje ngo bagire imirimo yindi bakora yo gutegura baza gusa bicara yego umuteguro w'Imana yagiteguye neza cyane umuteguro w'Imana ngo nabari bubereke icyumba kinini cyo hejuru yiteguye ntacyo muri bwirwe mukora mwebwe kirateguye hari mugabo ari abariho mu bitunganiriza ngo ndumva ko ni icyumba kinini kandi yiteguye asiye none umutunganye ibyiki ibyo na pasika nyine yari yababwiye ariko Imana ni nziza Imana ni nziza ariko mwene data ubwo nta kintu nimo kumva muri ibi bintu Imana ni nziza Imana izaguhuza n'umuntu n'umugabo ukoreye ikibindi cy'amazi kandi aho azakujyana uzamukurikira uzasanga hari icyumba kinini giteguye neza mu yandi magambo Imana igiye kuguhuza n'umuntu ugiye kukugeza mu bisubizo yego Haleluya ugiye guhura n'umuntu kandi ngo nahanuye mu izina rya Yesu Amina ugiye guhura n'umuntu mu buzima bwawe utarusanzwe uzi kandi ukuganisha ku gisubizo urutegereje Amina umaze iminsi wibaza bizagenda gute bizaca he nta mafaranga mfite nta bantu bazamfasha mbona nta amikoro ntahe ntapfu nta ruguru ariko Imana igiye kohereza umuntu mu buzima bwawe ibi bikoreye ikibindi cy'amazi ntumbaza havuye nayo amazi ntumbaza aho yavomye ariko ugiye kubona umuntu atungutse yikoreye ikibindi cy'amazi ikibindi cy'amazi ubwo Imana ishobora gusobanurira uko bizaba bimeze ikibindi cy'amazi cyawe sinzi niba ari n'amazi nyamazi ariko ikibazo cyo nuko mu buzima bwawe Imana igiye kuguhuza n'umuntu ugiye kukubera igisubizo Amina ugiye kugushorera akakujyana akakugeza ku gisubizo Ikibazo umaranye iminsi. Umaranye iminsi. Umaze iminsi ubaza Imana, Mana, ibi bintu bizagenda gute? Ubu nzaba muri ubu buzima kugeza gihe ki? Nzabaho muri ubu buryo meze nk'uko uyu munsi kugeza gihe ki? Yego. Mana, hari amaze iminsi uvuga wa muntu usaba Imana, Mana. Ubwo nzabaho gutya kugeza gihe ki Mana ko nkubaha? Ko nakwinginze ko nasenze nkiriza ubusa ko nasenze mu buryo bwose bwo gusenga mana nkaba nta gisubizo ndi kubona ariko Imana igiye kohereza umuntu mu buzima bwawe ugiye kubona umuntu mu buzima bwawe twagiranye n'uyu mugabo wikoreye ikibindi cy'amazi maze umukurikire uzamukurikira azakugeza mu cyumba kinini kandi gishashe cyo hejuru haleluya ntabwo ari cyo hasi cyo hejuru ntabwo Imana ijyana hasi oya Imana ijyana hejuru Imana iratumbagiza yego Imana irapromotinga yego Imana iha izana apudete izana ubuzima bushya yego Imana ishyira umuntu hejuru ikakuzamura Imana ivana umuntu ku cyavu ikamwicaranya n'abakomeye bicaye hejuru hejuru hateguye neza dekorasiyo nziza cyane yego kuri ya meza nyine ya meza nyine ya yandi y'icyubahiro Imana izakugeza aho hejuru nawe ariya meza uzayicaraho imfasha nyigije umuntu uzagufasha muri ibyo bintu ni umuntu ukoreye ikibindi cy'amazi uwo muntu nawe umurimo we ni uwo kuba yikoreye ikibindi cy'amazi kugira ngo umukurikire ntacyo muzavugana wowe uzamukurikira hanyuma ugere ku gisubizo uzagera kuri nyir'inzu kuri nyir'inzu nyir'ubwite nyir'inzu usange akubwiye ati nyamuneka
Batunganya ibya Pasika uko yabibabwiye ngo yiwe bene data haleluya tukorana n'Imana Imana yacu ni Imana imwe nyine nta yindi Imana ni Imana imwe yacu nyine ni Imana imwe tukorana n'Imana ivuga ibintu ukabibona uko yabivuze bikaba gutyo yego Ntabwo se akeneye kugwerekeza ngo mugende mujye guhura n'umuntu ukoreye ikibindi. Oya yavuze. Umugara kohereza we mugahura. Uwe aba abamubona, Yesu mamuvugana wari kureba n'uwo muntu. Yes. Yes. Kandi n'icyo cyumba cyateguwe arabizi. Nacyo ari kukibona. Yego. Dukorana n'Imana ibona ibihishe. Yego, ibyo tutabona. Dukorana n'Imana imenya aho ubutunzi buhishwe. Buhishwe. Ngo nzabaho ubu. Dukorana n'Imana itegura ahantu bajya kuvoma amazi bakaza bikoreye ibibindi. Yego ngo tuze guhura nabo. Yego tuze guhura nabo. Kandi uri mu mugi, umugi urimo abantu benshi ariko uri ko umuntu ukoreye ikibindi. Tumugende. Niwe wawe. Abirukanka. Uyobe. Aba bari muri business zabo aho bibitaho reba umuntu ukoreye ikibindi gusa. Cy'amazi. Cy'amazi. Amazi. Kuko niwe sakoherejeho. Ijambo ni ryiza. Cyane. Ijambo ni ryiza. Ngo baragenda babisanga uko yababwiye batunganya ibya Pasika mu gihe gisohoye aricara bafungure urumva yageze n'untu yagezeyo nyine kandi ntumwe nazo zicarana nawe yarahazi bari bahageze urumva we yarahazi urumva bariya bo byasabye ko bakurikira nyine umugabo wikora ikindi cy'amazi ngo bagereyo ariko we already yarahazi yarahazi ariko nyuma yarane bigishwa ngo bagiye bajya ahantu hateguwe nashashe nawe Petro nawe bateguye ibyo bagomba gukoresha gine bya Pasika hawe umunsi mukuru rwose hawe umunsi mukuru ukomeye kandi wera ahantu heza hejuru ntabwo ari hasi ni hejuru kandi hanini hanini Yesu yaguhaye icyumba nta aguhahagutse haleluya ntabwo mubyigana ntabwo mubyiganira mu cyumba ngo igira nabuze uko mfata ikanyango nige Yesu yaguhaye icyumba haba hagutse. Amina. Umuntu wese yicara akumva yisanzuye. Yego, yego. Ukagubwa neza. Cyane niyo hateguye nyine. Hasa neza. Ushatse wana haryama, ushatse wakwicara. Hasa neza. Bariye neza. Habereye ijisho. Hateguye. Hari amahoro. Bari kumwe na Yesu. Baratuje. Hari umunsi mukuru. Mukuru mwiza. Mwiza cyane. Ushobora gusenga Imana. Mana urakoze, reka dusenge. Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rikomeye. Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Uri Imana izi byose, uri Imana irora byose, uri Imana itegeka byose. Mu by'ukuri ababigishwa bari bafite ikibazo cyaho gutegurira ibya Pasika, ariko kuri wowe Yesu nta kibazo cyari gihari. Imana ifite ibisubizo byose. Kuri wowe nta kibazo. Ibintu byose kuri wowe biratunganye, ibintu byose kuri wowe birakemuka kubera ko uri Imana ifite ibisubizo byose. By'abantu bibaza, ibyo bibwira, ibaraza amajoro, ibyo kuri wowe Yesu byose biba byaramaze gukemuka. Uri Imana ishobora byose. Muyobozi mwiza utayobya. Mvugo yawe ni ihame. Byuvuze biba ari ukuri. Uko wababwiye ngo nibagende. Mu murwa barabona umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi niko babisanze ngo bamukurikire niko babikoze kandi koko bageze mu nzu yinjiyemo bahasanze nyir'inzu ibintu biratungana Imana itegura neza turagushimye uri Imana izi ibyo dukeneye uri Imana ifite ibisubizo by'ibyo twibaza byose Mana uri Imana ntabwo abagukurikiye bazigera bakorwa n'isoni ntabwo abagukoreye bazikorera amaboko kubera ko uri Imana nziza muyobozi mwiza utayobya iyobora neza kandi ibintu bikagera ku ntego urakoze rero kubwira ijambo nukuri tusengeye bene data bazaryumva kugira ngo buri wese azahishure
kirwe n'iri jambo kandi buri wese uzamuhuze n'umugabo wikoreye kimini cy'amazi kugira ngo amukurikire amugeze ku gisubizo cy'ikibazo afite. Abantu benshi bafite ibibazo muri iki gihe cyane ariko turabasengeye cyane kugira ngo bahuze n'abafite ibisubizo byabo. Buri wese mwami umurangira hari igisubizo cye kugira ngo aruhuke umutima. Mana abafite ibibazo baruhure, niko bavuze ngo bashane baremereye bagusange baruhure. Mana turinyize cyane kugira ngo uruhure abantu mu gihe cyane bahuze n'ibisubizo byabo. Mana n'ukuri kugira ngo baruhuke babashe kugukorera batekanye. Urakoze Mana mutanga bugingo, urakoze uwera wa Isiraheli, uri Imana itabeshya. Ibyo uvuga byose ni ukuri Mana, abantu babisobanukirwe, abantu babimenye, bagukurikire Mana, kuko nta n'umwe uyobya. Urakoze rero, natwe tugucirie bugufi ngo icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amina. Imana ibahe imigisha. Amina. Mu izina rya Yesu. Amina. Amen, amen.